Reka nizere ko umeze neza, komeza ugubwe neza ndetse ukomeze ugire ibihe byiza. Abakunzi ba channel yacu ya All About TV, mwebwe muri ahantu hagiye hatandukanye, abari mu mujyi wa Kigali, abari mu turere twinshi cyane tugize u Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese mukomeze mugubwe neza. Abari mu kazi, mukomeze mugire akazi keza. Abari mu mirimo igiye itandukanye, mukomeze mugire umunsi mwiza cyane. Uyu munsi turi ku itariki 18, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka wa 2025. Sinzi amasaha ugiye kurebera iki kiganiro, ariko ngewe ku isaha ndi kubona ari ku isaha za saa 6 zuzuye. Nyemerera kuri uyu munsi tugaruke kuri iyi modoka ifite ikoranabuhanga rihambaye umujyi wa Kigali wamaze kugeza mu mihanda ya Kigali, aho iyi modoka igiye kuzajya ikubura ikanakoropa imihanda ya Kigali. Ni ibintu byiza cyane, ni inkuru nziza by'umwihariko ku batuye umujyi wa Kigali cyangwa se n'Abanyarwanda muri rusange. Umujyi wa Kigali rero watangiye kwifashisha imodoka idasanzwe ikoresha ikoranabuhanga rigezweho mu gukubura ndetse no gukoropa imihanda ya kaburimbo yo muri Kigali. Umuvugizi w'umujyi wa Kigali, Emma Claudine Ntirenganya, yavuze ko iyo modoka yifashisha ibiroso n'ubundi buryo bw'ikoranabuhanga mu gusukura, kandi ikaba idateza ivumbi cyangwa indi myanda mu gihe iri mu kazi. Mu gihe iri mu kazi ntabwo iteza ivumbi cyangwa indi myanda mu gihe iri mu kazi. Aho yagize ati: "Iyi modoka ifite ikigega gikusanyirizwamo umwanda, ikawujyana aho ugomba gushyirwa. Ifite kandi amatiyo y'amazi asukura amapine cyangwa imodoka yose igihe ari ngombwa." Yakomeje ashimangira ko iyi modoka itagamije gusimbura abakozi basanzwe bakora isuku, by'umwihariko abagore bashimirwa uruhare rukomeye mu gutuma Kigali ihora isukuye. Yagize ati: "Iyi modoka ikora nijoro kandi ntishobora kwinjira mu miyoboro y'amazi cyangwa ahandi nk'ubusitani. Abakozi rero bazakomeza inshingano zabo nk'uko bisanzwe." Abantu benshi bari mwatangiye kwibaza ati: "Se abari basanzwe bakora amasuku muri iyi mihanda baraza kwirukanwa? Biraza kugenda gute?" We yagize ati: "Iyi modoka izajya ikora nijoro kandi ntishobora kwinjira mu miyoboro y'amazi cyangwa ahandi hantu nko mu busitani. Abakozi rero bazakomeza bakore inshingano zabo nk'uko bisanzwe." Umujyi wa Kigali ukomeje kwesa imihigo nk'umwe mu mijyi rero ya mbere isukuye kandi igezweho muri Afurika, ukaba uri mu mijyi ikunzwe cyane na ba mukerarugendo. Mu mwaka wa 2023, umujyi wa Kigali waje ku mwanya wa mbere mu mijyi 30 yakozweho ubugenzuzi ku bijyanye n'imikoreshereze y'ikoranabuhanga. Ni mu gihe uyu mujyi uherutse kuza ku mwanya wa kabiri mu mijyi ibereye guturwamo ndetse no gushorwamo imari muri Afurika, nk'uko rero bigaragara ku rutonde rwakozwe na The Africa Report ku bufatanye rero na Jeune Afrique. Muri Gicurasi, ishyirahamwe mpuzamahanga ritegura inama n'amahuriro ryashyize Kigali ku mwanya wa kabiri mu mijyi ikunzwe muri Afurika mu kwakira inama mpuzamahanga n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Mu mwaka ushize, u Rwanda rwakiriye abasaga 52,000 binjije miliyoni zirenga 84 z'amadolari y'Amerika, nk'uko byemezwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama, RGB. Reka nizere ko nawe iyi nkuru igushimishije nk'uko nanjye yanshimishije, kuba hari imodoka yaje ikora amasuku ndetse izajya ikora akazi kenshi cyane, izajya ikubura inakorope hifashishijwe ikoranabuhanga. Akaba rero ari ibyasohowe n'umujyi wa Kigali, aho umujyi wa Kigali rero watangiye kwifashisha iyi modoka idasanzwe ikoresha ikoranabuhanga rigezweho mu gukubura ndetse no gukoropa imihanda ya kaburimbo. Ndabizi abenshi namwe mwari mwamaze kwibaza ati: "Se baba bavandimwe, baba mama, baba bakecuru basanzwe bakora amasuku biraza kugenda biti? Baraza kwirukanwa? Biragenda biti?" Batangaje ko rero iyi modoka, nubwo ikora kano kazi kose, ntabwo izajya ijya muri rigori, kandi iyi modoka nta nubwo izajya ijya. mu busitani. Urumva ko akazi karacyakomeje kuba musanzwe mubona n'ubundi bagakora, barakomeza bagakora. Gusa urumva ko biroroshye cyane nimba tuzajya bakora akazi wenda bagiye kuruhuka kumwe nijoro, usanga ari ibinyabiziga bike biri kugenda mu muhanda. Iyi modoka nibwo izajya ihita itangira akazi kayo, ikarara ikora amasuku, mu gitondo Kigali yacu igakomeza gusa neza cyane. Reka gushimire cyane twakomeje kubana. Nibagiwe gukora subscribe, kulikinga ndetse no gusharinga kugira ngo tujye dukomeza kubana ku makuru nk'aya ngaya yizewe ndetse ya kano kanya. Ciao ciao, Imana ikomeze ibane natwe. Njyewe nitwa Kwizo, inshuti y'Abanyarwanda.